birumvikana ni dosiye ya perezida wa Ruda saba hirya hino mu turere dutandukanye ibyangombwa byose nari mbifite no kubona nyuzaga kuri mobikashi banyishuza amafaranga yose nkajya nyishura buri cyangombwa natangaga amafaranga niyo mu rukiko rw'ikirenga nayo nari nyifite batazababesha ni ishaka ya Ruda nsaba Minister of Justice procureur general byose ndabifite batazababesha nibyo na nishuriragaho ku mpamvu za Ruda zishaka Ruda muri RGB byose batazababesha byose biriyo byose nanyuzaga ku irembo birumvikana bagenda bababesha batekinika ngibi byose baravivuraga birumvikana ntubona no ni cyemezo wasabye barihuta haba anap eme urumva uyu nushinzwe inde eme barihuta director of political parties and face based organization Rwanda governance board ubase kombata nta nubwo yageze kubana babo nta nubwo yageze kuba byeyi babo bababyaye nta nubwo ayo matunda yageze kumfubyi z'abasekombata barwanye iyo liberation n'abapfakazi ntizabagezeho nyine umwanzuro ndi buvuge kuko nabo bavugwa ko zabagezeho nabo bari mu magereza hirya hino ubwo se niwe bazibonera n'abandi barahunze bari mu buhungiro birumvikana abandi barapfuye wako kaburini barahambwe kera birumvikana kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane inyungu za rubanda zikomeze kugenda zihonyorwa zitwarwa na bamwe kandi bake kandi atari benshi abandi bakabaririmbisha ubumwe n'ubwiyunge umutekano bakabaririmbisha demokarasi kandi ari munsi ya zero kandi nta muntu ufata ijambo ngo arikotsore mu Rwagasabo atari umutegetsi baratekinika iyo tugiye no mu nama y'umuganda n'abayobozi bihanahana amajambo abaturage barabahebeye bo bahigama ku ruhande bakabihorera bo bakajya bavuga bagahanahana ibitekerezo byabo n'ubundi bigwisha muri za nyungu zabo abaturage bitusekeye niyo mpamvu uyo yabaye inshuro ya mbere nje umuturage guhaguruka nkakotsora ijambo rya politike nkabahagarika kudahindura ingingo y'ijana n'imwe mu gihe abandi bose bari babatekinitse bigiye gukunda ariko ubu ntibyakunze n'ubundi niho ruzingiye ariko barahinduye oya kubihindura se abyara yarihinduye kangahe ntibibaho Uganda yarihinduye kangahe kera kubwa Bobote Baidamini Dada bahabyara bararihinduye bararirimba ihindo mu Rwanda babigiye Libya Gaddafi yaramaze kuhindura ingingo ye yitegeko nshinga Bashir yaramaze kuyihindura Kabila yashaka kuyihindura nawe yari yayihinduye birumvikana Laurent Gbagbo yari yarihinduye birumvikana nimba aho hose inkubiri ya demokarasi yanyuzeyo iryo bahinduye nakahe gaciro ryagize ryabarengiye muki ahubwo ribyari bibazo gusa guhindura ingingo y'ijana n'imwe bitanga discipline munsi ya zero no kuvuga ikinyabupfura munsi ya zero ikindi ni ukwigisha inyigisho mbi ku bakiri bato ngo nabo nibazakura bajye bahindagura amategeko nshinga igihugu kijye kibaho nta murongo kigenderwaho ntibanavumbure bajye bahora bavumbukana iryo rage ntaryanze niribi ndabahanye ndaje nkosore igihugu nk'uko nabishizeho umukono wa perezida nyaperezida wamubonye vice president wa Ruda ahagarariye intara ya Majyepfo niho ari kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane abaruda n'abaruda kazi n'abatara abaruda n'uturuda duto tutarafatiranga muntu vice president of Ruda arahari vice of Ruda political party 200 causes of Ruda property uyu ni Ruda izabarengera igihe cyose inyungu za rubanda turaje ubutaka tububasubize namazu tuyabasubize hazajya hasora umuntu ufite igishoro cya miliyoni 6 naha bari munsi ntituzabasoresha urwanda ruzaba uburyohe ibihe byohese kandi kuri bose nta vanguri rya riryo ryose
naho abantu bose bafite ishoramari urumva rero bashonje bahishwe ni muri iyo mpamvu rero twagiye tubabwira iyo ngingo tumaze kubabuza tumaze kubona tumaze kumva no kubona hamwe no gusesengura yego naho ya zateguwe na komisiyo y'igihugu y'amatora twishimiye kujumfasha kubera yateguwe neza kandi yateguwe neza kandi byihuse mwihitamo mwitegeko nshinga mwihitamo ry'itegeko nshinga ryayobora igihugu cyacu cy'u Rwanda kuva 2015 impamvu gusaba uburenganzira bwo kwishimira oya yacu mu mahoro iyo niyo dosiye nandikiye Gasana Emmanuel umukuru wa police kaci ibi bintu byasaga nk'imyigaragambyo oya bajye batandukaye imyigaragambyo no gusaba nabo ntibajye babwira abaturage bajye babanza basaba uburenganzira ubwo si imyigaragambyo iri hehe iki ni uburenganzira imyigaragambyo yateguwe igasabwa mu ikorwa mu mahoro nta kibazo imyigaragambyo igaragara ko ari imyigaragambyo mu gihe yabaye ariko mu gihe itaraba nta myigaragambyo ibirimo birumvikana ubu burenganzira dusaba polisi nkuru y'igihugu nubwo gukora urugendo rwo kuva Nyarugunga Kicukiro Remera Gasabo Muhima Nyarugenge maze tugaragaze igitekerezo shingiro cyacu cya oya mu itora ry'itegeko nshinga ryo muri 2015 ku itariki mu kwa 12 ku itariki 18 yego ryo ku munsi wa gatanu wari umunsi wa gatanu ubwo nibwo nabamaganye tunaboneyeho umwanya wo gushimira abanyarwanda bose kubw'uruhare rwabo wakataraboneka ku isi nzima kwitabira icyo gikorwa cy'amatora yitabiriwe n'impande zombi twirengagije abifashe bivutsa ayo mahirwe mu buzima bwaha ku isi muri demokarasi dialogue and consensus consensus dialogue and consensus binyuze mu biganiro n'ubwumvikane bizana amahoro bikabyara amahoro ariyo GDP igihugu kuko amahoro ataram amahoro samahane amahoro meza abyara amahoro igihugu kikubaka tukavuga turigenga yinki kandi igihugu kirubakitse katurwubake urwo ni urwanda niyo mpamvu nanditse idosiye y'amahoro tuzakora urwo rugendo rw'amaguru kugira ngo ubutumwa bwacu bugere kuri bose ku itariki 8 z'ukwa mbere 2015 ubwo twagomba gukora urwo rugendo kuva hariya ruguru tuhere Kanombe twerekeza mu mujyi bityo rero tuboneye umwanya wo kumenyesha inzego z'ubuyobozi zikurikira kubidufashamo mu migendekere myiza n'igikorwa kigaragaza ibitekerezo byacu kuri bose hose ko twatoye mwidembe mwituze izindi nzego bimenyeshejwe umuyobozi w'umujyi wa Kigali umuyobozi w'akarere ka Kicukiro umuyobozi w'akarere ka Gasabo murakoze kutwakira no kubyakira neza uzaba akuriye iki gikorwa cyiza
mubwisanzure no kugaragaza demokarasi gitangiye kugera gisoje ni barafinda se cyikuwa Fred Saza ufite imyaka 200 mu bitekerezo imyaka 250 mu bwonko ari kurebeye inyuma akaba ari umuvuboka birumvikana shiraho nomero zanjye za telefone batazabyitiranye nshiraho emailo na Twitter yanjye kuko nta mutegetsi mu Rwanda utagira Twitter birumvikana kugira ngo byose bitambuke neza iyi niyo nzira ya demokarasi perezida nyaperezida Barafinda Sekikubo Fred nanyuzemo ku ruhando rwa politiki mbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga nukuvuga iyi baruwa yawe se yarasubijwe byagenze bite birumvikana aho nibwo Gasani Emmanuel aho kumpa igisubizo bahise banyora banera amapingo banshira mu kamodoka kumweru banjyana mu nzu z'abanyapolitike Kicukiro nibwo na namazemo n'icyumweru bataragaruka kundeba ndinda ngwa muri koma nibwo bazaga kunkuramo hari muri Sekafa banjyana mu biro bye Kacyiru hanyuma bantera amaserumu bagenda bakwirakwiza ibinyoma hirya hino bidafite umutwe n'amaguru kandi nyamara n'abaganga babikoragaho barahari kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane ibimenyetso byose twe tuba tubifite hanyuma bya ya minsi nacyagiye mwari mwateganyije byaje kurangira wibereye aho ngaho mu birumvikana byaje kurangira twibereye aho ngaho muri gereza y'abanyapolitike muri special nteye amapingo ku maboko no ku maguru no mu rukenyere cyakindi nakubwiraga ko twakaga visa buri karere tujya gusinyisha urugero district dukakenye urumva hari ku itariki 30 z'ukwa mbere 2010 n'ukwa mbere n'ukwa karindwi mu itariki 30 z'ukwa karindwi 2017 urabona ko nageze bateraho na komisiyo y'amatora na visa ni visa nabo bakantereraho icyemezo so ibyo mvuga nge ndi umusaza w'ukuri wakatarabone ibi nibyo byandanze byari bikomeye cyane ariko abaturage babona guko nkwakwanya nirukanka hirya hino nkubita mu turere twose 50 bakansinyira nkagenda nkubita mbangura ngenda niyo mpamvu muzabona na video y'ukuntu nakoraga ingendo ndi ngorore ririya kukabaya hasi nzamuka misozi hose ndiho ngenda nsinyisha muzajya muyibona video ikubise mu rurimbo rwa demokarasi yihuse n'izindi n'izindi yego urumva rero twe byo tuvuga biba bihari niko byagenze batazababesha iyi dossier urumva niyo presidential candidate natanze candidature yanjye kugira ngo nsaba niyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu birumvikana impamvu nizo batinyeze umusogongero birumvikana urumva rero ntubona nindi district Kamonyi iyi ni ya Kamonyi kubabaga bampagarariye bagendaga nabo bagashyira inomero zabo ziranga muntu n'ahandi ku buryo bantegurira abantu nahagera abantu bakahita bansinyira nkakubita mbangura ngenda urumva nunsi nuwabagwa mpagarariye wese yabaga yabanze kwandika ibaruwa tukabisaba nawe agasinyaho birumvikana nanjye nkandika indi baruwa ibisaba ako karere zose nizo turere twose oya hano ni urugero mbaye nkwaye amadosiye ndayafite ni ukuvuga ngeriya buri kare nageraga narasabaga nkasinya bakansinyira nkabona kwinjira muri ako karere no kugakoreramo mugiye abandi atari ko byari bimeze mugiye abandi babatumaga amadosiye 10 nje bantumye 23 ibyo byose bwari mu buryo bwo kunaniza nibyo bimenyetso bigaragaza ku bantinye bari biteze ko najya kubarega mu rukiko rw'ikirenga kandi mu rukiko nibo baruyoboye uwo rega waba ari uregera nubundi ni memushoze nje nk'umusaza ureba kure narebye kuremenya icyo bariho nubona nje urwo nandikaga mbasabira nabo bakajya bateraho bateraho amakashe bakabyemeza urumva nurwo n'attestation dossier y'amavuko batazababesha babeshaga ko ntari nyifite nari nyifite niyo umuyobozi w'umudogodo nari nyifite birumvikana
niya kagari nabagana nyifite niyo murenge birumvikana hirya hino byose ya karere byose nabaga mbifite birumvikana ni dossier ya perezida wa Ruda saba hirya hino mu turere dutandukanye ibyangombwa byose nari mbifite no kubona nyuzaga kuri mobikashi banyishuza amafaranga yose nkajya nyishura buri cyangombwa natangaga amafaranga niyo mu rukiko rw'ikirenga nayo nari nyifite batazababesha ni ishaka ya Ruda nsaba Minister of Justice Procureur General byose ndabifite batazababesha nibyo na nishuriragaho ku mpamvu za Ruda zishaka Ruda muri RGB byose batazababesha byose biriyo byose nanyuzaga ku irembo birumvikana bagenda bababesha batekinika ngibi byose baravivuraga birumvikana ntubona no ni cyemezo wasabye barihuta haba anap eme urumva uyu nushinzwe inde eme barihuta Director of Political Parties and Faith-Based Organization, Rwanda Governance Board. Nino meroe ya telefoni rahat. Batazawa wesha, muri RGB, barafinda, sechubo Fred, nino meru zanje zirahari. Urawuni biwaru wayanya, ya bwana perezida waruda. Batazaja wawa tekinika, yinu umuyumu yobozi jisubizo, chuchu, chibaruwa, yawe, hayo ni nuka, Vumwe Marcelin ubwo ni dafu ofisa Kicukiro umuyobozi wa kare ka Kicukiro batazababesha ibintu byose iyi ni Nyirahabimana Jean wari umuyobozi wa karere ka Kicukiro meya wa karere ka Kicukiro birumvikana abantu bagenda batekinika reba nkaha komisiyo y'amatora reba ni nomero yabo banditseho bambwira ngo ngende ngo hano nongere makano dosiye siva muri leta wakongera makano bashaka kuntego umutego ngo nongeremo ngo akantu akabanshiriye hano none bazandega inyandiko mpimbano kandi ari itekamene ndabangira ndabwira nge siko nkora ndi mwarimu mpuzamahanga urumva aho ngaho bashaka nongere makano none bazakandega byatumye bantumiye dosiye ku murenge wa Nyarugunga biba ngombwa ko njya no kuyigura ku murenge wa Remera birumvikana urumva wa Mabaoro Genevieve urumva ariko none mfite niyaho ku murenge wa Kanombe birumvikana wa Remera birumvikana ibyo byose rero nkanje umusaza w'ukuri barafinda Sechikubo Fred urugamba nanyuzemo muri demokarasi kugira ngo mbe umukuru w'igihugu abantu barabyitiranya babagira ngo ni ibintu byoroshye ntabwo byoroshye nko kunywa amazi ufite inyota ahubwo ni nk'uko waba ufite inyota uri mu butayu ukabura icyo kunywa waba ushonje ukabura icyo kurya nuko rugendo rwo kujya muri perezidanse rumeze nuko rumeze ariko isaha n'isaha inkoko niyo ngoma nje banitega umusaza barafinda Sechikubo Fred umunyapolitike mwiza w'amahoro mpuzamahanga mpuzamakungu noneho izi nizo mpamvu zashoboraga gushigikira birumvikana iyi dosiye History of the School International Class for Intellectual ishuri mpuzamahanga ry'intiti izi nizo nkingengo yagombaga kugenderaho nari ngiye kubaka hano bamfungira inzira bamfungira amazi bamfungira n'umuriro bakajya bananshimuta banshimusa inshuro eshanu zitandukanye iriya nayo nasobanuye ni yerekerana idosiye nari na sabaga uburenganzira ariko banshimusa inshuro eshanu zitandukanye urumva ni dosiye nashoboye kuzenguruka hirya niyo hino mu bategetsi kugira ngo nshinge kaminuza y'ururimi rw'icyongereza n'ubumenyi rusange mvidurirema abanyarwanda mvidurire abanya East Africa abanyafrika bose ni siyoze baritambikaho kumpe gisobezo cyeza bamfungira inzira n'amazi n'umuriro birumvikana bagerekaho n'akarengane k'ibihekane bakantera naha mu rugo bityo rero nk'umusaza w'umujenerali mu bwonko nge nizo ko mbyitwaramo ibihe byose ibigoye nkabihinduramo ibigori none tukaramuka naho
hano abana banje basigaye hano mu mutekano muke nabo bakajya baterwa bakajya babura uko bigenda nanjye naraburiwe irengero first leader azenguruka igihugu cyose anshakisha herya heno muri CID muri Kacheru za National Intelligence herya heno no muri stasi za police zose nta hataji ariko bamwe byarababaje baza kumubwira kure nanjye aho nari mfungiye baza kumbwiza kuri berumvikana kugira ngo nsohoke ne kubwi impamvu z'uwiteka n'imbaraga z'isi yose ntabwo zari muwe zikiremwa muntu murakoze cyane kubwiye ngingo ruda izabarengera nabandi bose izabarengera tuzateza imbere umuco wo gusoma no kwandika utazacika mu Rwanda no muri Afrika East Africa utahasimbutse tuteze imbere tuteze imbere n'ikoranabuhanga tuteze imbere kwita ku bidukikije ibikomeye n'ibyoroheje y'intare n'intare y'ingabo yo ihaze cyangwa yibere yawe ni inyamahoro naho bari abagira ibirangantego by'intare z'ingore bisobanuye inyamahane kubuze izindi nyamaswa mu ishamba mahoro nakanira karyereka ariko kuzesha kukagira impuwa ubwe kana karindi ingabo niyo nshaka kuvuga umugabo bari umugabo birumvikana niyo mpamvu twakore